N'ururimi ruba rwarivanze kabisa. Ntabwo mbizi. Ni ukugenda gutwara nsa nabi. Umusaza, uratangiye utubwira amazina yawe. Bana, nitwa Reka ngufashe, reka ngufashe. Ntabwo nkoraho. Nitwa Mutsindashyaka Theogene, guturuka kabisa mu Nyiginya hariya kabisa. Theogene, uturutse mu Nyiginya, ariko turimo turumva uvuga akisa nk'iy'Abagande, bimeze bite? Bana, n'ururimi ruba rwarivanze kabisa kubera umuhanda. Ururimi rwivanze bigenze bitera? Ewa, ni ukubera ahantu henshi mba nagiye ngera kabisa. Twumva ngo urimo uvuga ibintu byo kwikatisa katisa mu karitsiye, urimo wikatisa katisa usaka amasiringi. Mba nshaka amafaranga kabisa. Agafaranga ariko karaboneka? Ni make make kabisa bitewe na coronavirus. Ese coronavirus, ariko namwe nk'abanyonzi barabakomoreye, murimo murakorera agafaranga, ibintu bya sanitizer ubu namwe murimo murabikoresha se, ibintu bimeze neza? Dufite, ahubwo twebwe dufite n'eshatu mu mufuka kabisa. Mufite sanitizer eshatu mu mufuka? Eh, kamwe gashize duhita tuzana n'akandi. Niko umusaja warimo uratubwira ngo iki? Nari ndi kukubwira ni ikibazo gihari ni icya coronavirus, ariko kuyirinda byo ntaribi, turayirinda kabisa. Hanyuma abanyonzi namwe mwarakomorewe, murabona ko muri musuye mu muhanda, ifaranga murimo muraribona, murabona byifashe bito? Ewana, ntabwo ifaranga turibona neza. Kurya biba bituruhije kabisa. Ese kurya bibarushya gute kandi namwe murimo murakora kimwe n'abamotari? Amafaranga ntabwo warya. Ese amafaranga ntaba yabonetse, abagenzi ntibaboneka? Nk'ubu nkawe uheruka kugatega akagare ryari kugira ngo twumve kaboneka? N'ubu ngubu ngiye kugatega. Ubwo noneho niturangiza ndahita nkutwara. Vuba vuba. Ewana, ntaribi kabisa, ndakwemera. So noneho sasa dufite ikibazo kimwe kabisa cy'imisoro mu muhanda, kandi ngo ni parking batwishyuza. Babishyuza parking gute? Ni bande bayibishyuza? Ngo ni aba KVSS, niko mba numva bavuga. Babishyuza angahe? 1000 ku kwezi, kandi urumva ni umuba w'amafaranga, 1000 ni cyinshi cyane kabisa. Ese ubu ngubu 1000 ntuba wagize nda ntago ntushobora kuba wagikoreye umunsi umwe, ntukorera nk'10,000 wenda? Ego ko, ego ko, ego ko, ntabwo ibyo bintu byashoboka. Ewana, nitwaye neza ni nk'icyatanu kabisa, nariye senkisi, ubwo urumva ni 1000 ntwara nacyo ntabwo kigera mu rugo gishyika cyuzuye neza. Ni urumva ni ibibazo bikomeye. Twumvisha uvuga ko wagenze ngo ahantu henshi waba waragenze, ni he? Ewana, za Uganda hariya nagezeyo kabisa, ntarasa mpiga ubuzima biranga, ndigarukira tu. Oya. Ariko nari nabonaga nzagura imodoka, ariko mbona biri kwanga kabisa. Njyewe ni ahantu namburiwe kabisa. Natubwire rero nawe ko wagiye i Bugande, twagiye twumva ari abatubwira uburyo ki ngo bagiye i Bugande. Abo ngabo baba babeshya, baba babeshya. Kugira ngo bisange i Bugande. Njyewe nagiye ngiye guhiga ubuzima biranga nyine, ndigarukira nk'umusaza. Ariko kabisa. Wagiye n'amaguru se nawe? Oya, nagiye n'imodoka. Trinity. Hanyuma mwabyakiriye gute gukomorerwa kugira ngo abanyonzi namwe musubire mu muhanda mukore nyuma y'igihe kinini cyari gishize? Yewana, twabyakiriye neza, twarishimye kabisa, turashimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika kabisa. Hanyuma se iyi gahunda yo kugabanya amasaha, murabona no kugabanya abantu imodoka yatwaraga, murabona itari buze kubafekita mwebwe nk'abanyonzi mukaba mwasubira mu rugo namwe? Oya, ntabwo bidufekita kabisa, twebwe turagerageza natwe tubyitwaremo neza. Kuko hari impamvu bari kugabanya amasaha, natwe ntabwo ari bo, hari impamvu yabiteye. Murabona imodoka zajyaga zari zarakomorewe nazo ziri gutwara abantu 100%, ubu basubiye gutwara abantu 50%. Murabona bitari buze kubagiraho ingaruka namwe mugahita musubizwa muri guma mu rugo, cyane cyane ko mwebwe wenda nta izo kasike ntazo mufite? Sanitizer zo nabonye muzifite. Sanitizer zo tuzizi. Mutari buze guhura na Icyo kibazo cyo kirahari, ariko nta kundi wabigenza. Aho kugira ngo upfe uyu munsi wapfa kera kabisa. Nta nubwo ari ejo. Mugiye gukora rero kugira ngo iyi gahunda itaza kubafekita, kugira ngo murusheho kurwana n'iki kibazo? Ikintu tugiye gukora, tuzajya tuzinduka dukore, hanyuma dutahe kare kabisa, izo saha zidusange mu rugo twahageze. Ikibazo cy'impanuka kiri kugenda kigaragara hirya no hino mu mihanda, mwebwe nk'abanyonzi ntabwo biri kubageraho namwe? Ubu ntimwatangiye kugonga abantu mubavuga ngo? Oya, twebwe tugenda neza cyane, akariro gake na feri, niko tubivuga twebwe. Kabisa. Muganda, ubu kuva mu gitondo kugera aya masaha, ubu turi sangahe? Saa sita buse ntizirenga mikera. Ubu ngubu umaze saa sita zirabura ibiri. Ubu umaze gukora amafaranga angahe ku Ubu ni nka senkisa rwose, nayagwiriyeyo rwose, bundi nayo. Ni senkisa? Ugiye kuguha bikaba sisa? Yewa, nurumva urabumbyaye mu batisimu bwa gatandatu. Kuva hano ugera ku isoko nangahe? Naguca desi kubera mbona uri ufite amafaranga kabisa. Nabonye ikofi aho ngaho, nayibonye tu. Ubusanzwe se nangaho ubundi? Ubundi ni iriso ryonyine cyangwa 100. Niba ari 100, n'iryo ndi buguhe. Ntawazi. Uriya mutipe uri kurya naze hano tuganire. Uriya. Uriya yarigwije. Banguka jamaa. Gera hano imbere, gera hano imbere tuganire nawe, gera hano imbere tuganire. Ngwino, ngwino tuganire. Ngwino, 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 ngwino. Ngwino tuganire. Ntago ura naze, naze nawe, naze. Naze. Reka niganire n'uyu mupampe. Reka nganire n'uyu mupampe. Reka nganire n'uyu mupampe, uratubwira amazina yawe nawe. Amazina yanjye nitwa Nshimyumuremyi Emmanuel. Ari nawe uri umunyonzi? Nanjye ndi umunyonzi, ntwara igare, abenshi banzi ku kazina Kanshimiye cyangwa Sekirite. Kanshimiye cyangwa Sekirite. Sécurité, mbese kubera icyo bakwita sécurité? Ni akazi nabanjije kubikoramo, gukora akazi k'ubusekirite, ngeze aho mbivamo nza kwitwarira igare. So wabonye igare ari ryo ryiza kurenza ubusekirite? Okay, buriya bitewe n'ibyo nagiye mbona, gusa igare ni ryiza kuruta ibyo ngibyo nakoraga. Iyo uvuze ngo ibyo wagiye ubona, abantu bahita bagira amatsiko. Ni ibiki wagiye ubona mu busekirite byatumye ubibona? Okay, mu busekirite buriya akenshi iyo ukorera umuntu runaka, buriya ugenda uhura n'imbogamizi nyinshi, ntubashe kuba wagira n'icyo ubasha kuba wakikorera, amaboko ugahora uyahanze kuri ako kazi gusa. Ariko nk'ubu iyo nikorera nka gutya, nshobora nko kuza nagera hano gutya, abagenzi nabona batari kuboneka neza, nkaba nabasha kugira utundi tuntu njya kwikorera mu rugo. Yes. Kuvuga ngo ubu ngubu uri kwikorera, uba uzi uburyo uri bwimanaginge ku buryo ibintu byose biza kuvamo. Cyane rwose. Hanyuma se wowe, ikintu kijyanye no kuba mwarakomorewe mukaba muri gukora muri iyi minsi, urabona bihagaze gute? Abagenzi bari kuboneka, amafaranga ari kuboneka, ubuzima burimo buragenda neza, nta kibazo? Okay, bitewe n'ikibazo cy'icyorezo twahuye nacyo cyugarije isi yose n'u Rwanda muri rusange, habayemo impinduka kuko amafaranga ntabwo aboneka nk'uko mbere yabonekaga. Nk'ubu urabona, wenda duhere nko kuri ino minsi bapanze ko kuguma mu rugo, kuba watashye wageze mu rugo ari saa 2, nabo barangiza bakagabanya n'abagenzi bagendaga mu modoka. Urabona abagenzi ntabwo bakigenda cyane, kandi noneho n'imirimo imwe n'imwe nabwo ntabwo ikorwa neza ku buryo abantu babona amafaranga, kandi tubasha kubona amafaranga ari uko abandi baturage nabo bakoze bakagira icyo binjiza. Ni ukuvuga rero muri ubwo buryo nibwo buryo agafaranga kabashije kuba kagabanyukamo. Ntabwo rero bimeze neza nk'uko mbere COVID itari yaza byari bimeze. Gusa ariko ikiri hagati aho ngaho ni ukuba tubasha kugerageza kwirinda, tukarwanya n'icyo cyorezo kugira ngo turebe ko cyacika, kugira ngo akazi kongere gakorwe neza nk'uko byari bisanzwe. Ese murabona inama iherutse kuba, ngira ngo yagabanyije amasaha, ibintu bimwe biranahinduka mu modoka, imodoka yatwaraga 100% n'ubundi nayo barongera bayisubiza gutwara abantu kimwe cya kabiri cy'abo yatwaraga. Mwebwe nk'abanyonzi murabona nta mpungenge ko bishobora kurangira n'ubundi namwe babasubije muri guma guma mu rugo? Okay, buriya abayobozi bacu badukuriye bo badutekereje kuturusha. Ni ukuvuga ngo buriya bajya gufata iriya myanzuro hari byinshi bagendeyeho, kandi amakuru natwe tugerageza kuba twayumva. Ariya masaha rero bajya kuyashyiraho bwari uburyo bwo kugira ngo abantu babashe kuba bakirinda, turebe uburyo twahashya kino cyorezo kikabasha kuba cyacika. Gusa tugomba kubahiriza izo gahunda kugira ngo natwe turebe ko cyacika. Gusa nyine bikomeje kuba ikibazo, aho kugira ngo abaturage bibe byatugiraho ingaruka, tubashe kuba twapfa imburagihe, byagera gute na guma mu rugo yagaruka, ariko tukagera gute tukagerageza kuyakira. Gusa ikiruta byose ni uko twagira gute, ni uko twakirinda, tukagerageza kubahiriza amabwiriza nk'uko ubuyobozi bubidusaba, kugira ngo turebe icyo cyorezo twagihashya kikabasha kuba cyavaho, tugakomeza akazi uko bikwiriye. Sawa cyane, urakoze sécurité. Reka tugushimire nawe, tuganire n'uyu mupampe nawe wicaye hano ku igare. Hindukiza kamera, hindukiza kamera turebe uyu musore nawe. Bimeze bite, bogari? Bimeze neza kabisa. Ndabona wambaye n'agapfukamunwa ariko ka Rayon Sport. Abafana Rayon Sport nuko bamfashe ariko ngura fana APR. Baragufasha bari kugura? Bamfashe nkambaye nabi kanashaje, mpita ngura ka Rayon Sport mbonye hafi, fana igikona. Igikona, ufana igikona wowe? Nta none wambaye agapfukamunwa ka Rayon Sport, ubuse wowe urumva ubwo ari ubufanara? Gute wambaraga agapfukamunwa ka Rayon Sport kandi ufana APR? Buriya rero umuntu yiyambaza icyo abonye hafi aho ngaho. Mu bigaragara bisa nkaho umuntu akurebye ku maso arabona asa nkaho uri umwana. Uba ufite imyaka ingahe ubundi? Njye ndashaje, mfite 18. Imyaka 18, ubuse warangije kwigara cyangwa wararikatiye? Narabisubitse. Uza gushaka amafaranga? None. Ariko amafaranga araboneka? Amafaranga araboneka make na make. Ubuse urateganya kuzarisubiramo? Ninyabona nzagenda. Ni nk'amafaranga angahe wumva uzabona ugasubira mu ishuri? Ubu se ningira 20 nzaba nyisubiye ku ishuri? 20 ni imyaka cyangwa 20 ni amafaranga? Ningira imyaka 20 nzajya zo gushinga urugo, ubu se nzasubira ku ishuri? Ni amafaranga angahe waje gushaka hano mu muhanda kugira ngo usubire mu ishuri? Si amafaranga bishyura ku kigo ko ari menshi ra? Eh? Ikigo se ntabwo icyo nzajyaho, ntabwo nzayo bishyura. None se abaye menshi gute kandi utazi ayo bishyura? Nyine nzajyayo, nzabanza mbaze numve ko bizacamo, nzagenda nimara kuyabona. Urimo uravuga ko amafaranga ari menshi bishyura ku kigo, kandi ikigo uzajyaho ntabwo uzi amafaranga bishyura. Ubwo se urahera ku cyo uvuga ko ari menshi? Ubu se wariye, wanyweye, wakodesheje inzu, wajya no ku ishuri ukabona nawe kugira nawe kwishyura ikigo, ukajya kwiga ukumva byavamo? Kora kimwe kimwe na kimwe kinakimotiva ikindi, wagira amahirwe bigacamo. Ese wumva amafaranga wagakwiye kuba ufite kugira ngo usubire mu ishuri, ugende ujye kwiga uve mu muhanda, ari nk'angahe? Hano ndayabona. Ntabwo aragwira. Nakubajije ngo amafaranga ushaka, ayo ngayo ushaka ko agwira, ni angahe? Kubera ko nyakoramo, kubera ko nkora nanayaryamo, ntago urumva rero agiye imyaka izamfata nadasubiyeyo. Hari igihe imyaka izamfata ntasubiyeyo. Reka nkubaze akabazo gatoya k'amatsiko. Uzi ibintu by'imibare, imibare mito mito? Gake gake, ndagerageza. Twagiye. Ufashe 71 ugakuramo 7, dusigarana kangahe? Fata 60, 70. 71 dukuyemo 7 hasigara kangahe? Kubera ncazira mirongo. 71 gukuramo 7 hasigara kangahe? Ntago mbizi, ntabwo nengera mu ishuri. Ntabwo wigeze ugera mu ishuri, kandi umbwiye ko ishuri warisubitse, bivuze ngo wari urimo urarisubika. Nagarukiye mu wa mbere. Wagarukiye mu wa mbere segonderi cya pirimeri? Sawa, reka tugushimire cyane, urakoze. Reka ngo niwe Papa Cyangwe, ngo numvishe bamwita n'amazina menshi, ariko ngo ufite inzara, ariko wagira inzara gute se uri ku cyuma, ku kinyabiziga nk'iki ngiki? Nta nakorera ubu ngubu, ubu nta n'icyatanu nakorera. Uretse iyo umuntu akurebye ahita abona ko ari wowe uba wifunze ku bintu by'ibyangwe byinshi cyane. Ubu se tuvuge ko nta kantu kaba kabonetse ra kugira ngo ugure n'ibyo byangwe? Saba guheba ugasigara wambaye ubusa bose. Ese uheba ayo utakoreye? Mba nagiye kuyakura mu rugo. Ni ukuvuga ngo uyakura mu rugo ukiyizira mu kazi kuryoshya gusa? Ntabwo uba waje mu kazi rero, uba waje kuryoshya. Ni ukugira ngo nagutwara nsa nabi, nkagenda nkunukira. Se ngiye nkunukira wazongera ukanega? Sisiteme ni iyo ngiyo, niko uba wabigenje kugira ngo ukomeze ukurure abakiriya. Dukomeze iby'ingenzi, by'imyenda tubyihore. Iby'icyangwe tube tubivuyeho. Tube tubivuyeho musika. Hanyuma wowe se urabona clientele ihagaze gute ugereranyije mu minsi yashize n'ubu ngubu? Iminsi yasize yari myiza coronavirus itaraza cyane, tubona amafaranga ahagije, ariko ubu ngubu yaziye itugumisha mu rugo, tumara amezi arenga 8, kuko babafunguye mu mezi 6, twebwe tuguma mu rugo. Ariko ubu ngubu turashimira nyakubahwa watugaruye mu muhanda, turanabishima cyane pe. Hanyuma n'iki muri gukora? Murabona ko ibintu bisa nk'aho biri kugenda bisa nk'ibisubira inyuma, kubera ko niba bagabanyije abantu imodoka yatwaraga, bakongera bakagabanya n'amasaha, mu bigaragara ni uko bishobora kuza kongera kwafekita nk'amwe nk'abanyonzi. Ni ingamba muri gufata zituma mwebwe muri buze kugirirwa icyizere nyuma y'igihe gito mwari mumaze murimo murakora, namwe mwasubijwe mu kazi, wenda hari icyo byabafashije muri iyi minsi. Ingamba mufite ni izihe kugira ngo mudasubizwa mu rugo? Ingamba dufite ni iyo kwambara agapfukamunwa neza, ugakaraba mu ntoki n'amazi meza n'isabune, ukanisiga sanitayiza mu gihe uyifite. Niyo ngamba turimo turafata, kandi dushimira n'ubuyobozi mo babidukangurira. Ikijyanye n'aya masaha noneho, amasaha bagabanyije koko biri gutuma abantu bageza amasaha nimugoroba bagatangira kwihuta, bagatangira kwirukanka, ari nabyo bintu biri kugenda bikurura impanuka mu muhanda. Mwebwe nk'abanyonzi, ariya masaha y'umugoroba aho abantu baba begereje gutaha, sibwo si cyo gihe muri gukoreramo amafaranga menshi aharira? N'ubusanzwe bundi nimugoroba bagabanyamo amafaranga, ariko kubera ubuyobozi bwadukanguriye gusa kuba twaba turi mu rugo saa 12, turabyubahiriza tukajya mu rugo. Ariko tugarutse kuri iya masaha ya saa 2 ni byiza bitewe n'iyi minsi mikuru. Ubona igihe abantu bashobora kwigira mu bintu, bakajya kuryoshya, kugira ibiki, ukabona ni nk'ahandi nyine bakora intandaro yo kwandura coronavirus, batugarura mu rugo. saa 2 tugomba kuba saa 12:30 cyangwa saa 8:30 tuba turi mu rugo. Ntabwo saa 2 dusanga mu muhanda. Hanyuma tugana ku musozo, twari tubajije uriya musore ngo 71 gukura muri 7 hasigara kangahe? Wowe wumva hasigara kangahe? 71 ukuyemo 7 hasigara kangahe? 71 ukuyemo 7, harasigara 69. Urabizi neza? Eh. Urumva utagomba kwikosora ngo tuguhe andi mahirwe? 69. Rero tukubwijanyije ukuri, kujya ujye no mu ishuri ntabwo nigeze njya no mu ishuri, mbwe no kwandika izina ryanjye sinabishobora. Noneho twari tukurenganyije. Samwe mundenganyije. Uyu musaza ariko arimo araguseka nk'ubizi. Bimeze bite, boss? Bimeze neza. Wowe wumvisha ari kangahera? Ibyo mwavuze ntabwo nabyumvaga. 71 ukuyemo 7 hasigara kangahe? Hasigara 64. Urabizi neza? Eh. Urumva ubihagazeho? Kabisa. Ni 64? Eh. Cyangwa ni 69? Oya. Ntabwo ari 69, 64. Hanyuma se 51 dukuyemo 5? 50, 46. Sawa, urakoze cyane. Yego, murakoze namwe.